Nanjye ndi 900. Njye naje kubarabura. Nanjye ndahari ku gatwiko. Njyewe nitwa Kidahita, naje Mani fo. kubarabura. Mani fo, turi gutwika fo. Njyewe ngumva rero. Mbwira rape yawe, ndapira ndapira. Utu twobo tw'iki gihe dusigaye dushaka amafaranga money, ariko rero njyewe ushaka money naze tubivuganeho. Tugiye kubivuganaho ukuntu. Nanjye reka nkubwire akarape kanjye. Urumva, ngiye gushaka abakobwa bo mu mujyi, ngiye kumushyira mu mago. Njyewe ntabwo Yariya mafiriti ntabwo azashobora amago. Njyewe ntabwo aribyo nkeneye. Shyushya amwohereza. Hoya hoya hoya, njye akajya njyewe gushikisha ikintu nshaka noneho, umva mpita Kidahita. Naje kubarabura. Nanjye ni 900, turabakorera. Abakobwa byo mu cyaro. Turabajinyinga si Nyashi. Kuri nyashi. Kuri iyo ngenda. Nyashi nyashi. Agenda gutya, urabibona? Nyashi. Reka nyashi. Wamubonye? Ariko wowe n'ubundi njye ndi baby, wowe njyewe ndi baby, ntabwo wandusha nyashi bro. Papa bro, mbasi. Yes. Njye nambaye udusengeri twanjye. Hepfo kuri Gatwiko sitade ni kanjye ako wabibonye, aka kapiko kanjye wabibonye? Ngombwirira umuntu adukorere subscribe. Mumbwira Kanda adukorere rimwe subscribe. unkorere subscribe, ejo mu gitondo ndakohereza 10, 20. 20 urayatsindira. Njyewe 20 ndatenyaguha. Yeah. Wambonye, mita Kidaizo. Bamwita Kidahita, nanjye bakanyita 900. Aha ko Ugatwiko si.